Ese sheri sunyinduka kakanya koko? Eh, mbaye sheri kuko mbonye green card ngiye kujya muri America. Zinginde gane na sheri. Gusubari ya. Zinginde ngiri. Ndebe na wanyuna telefone itari. Swari yora ndamusanga yuko nje mutunguye. Ariko nk'uwo muntu nago yakomanga gakira. Hai. Ce cu telefon? Nu am văzut cu mama. Urgiu a zis că nu e nicio. Vine și un gahun. Nicuțe, și un gahun. Nu văd singura tovugan. Sheri, singura tovugan e un fitia macuru. Sheri? Acuva, nu am văzut anga mahu. Mahu la sa iti Sheri. Acu cazina nara gahas. Na guani te zina tian. Izina dia. Cu cui ta Sheri nici jos. Jozina na guani risha. Nu găsesc singura caribu. Kachi? Karibu. Ngo uri kugira iki? Eh? Nyine kutama karibu ngo. Kachi? Karibu. Eh eh eh. Kimara. Murugo rwanda, murugo rwanda. Ni murugo rwanda uri kuvuga ngo bagatare. Ni wanje nyine si wa. Wagi wanyu so abuze cyukuri wa. Abandi bakira bashitwirembo. Naha ndi bukwakirira. Nese basi nani rwanda na munzu ngo ngira iki? Mu nzu se gukora iki wabivuze nago hano nabyumva kagenda. Sheri wabaye uti nakubwiye ngo nubongere kunyita cyaguhinde uko ahindutse bidasanzwe waretse kunyicira agahunda ko hari umukobwa ugiye kuza kunyisurira mu byukuri waretse kumvana muri muto uwo mukobwa se kuba agiye kuza kugusura nese nyine waretse kumvana muri muto utanjyana mujyana kwindi cyari kumujyana kwindi ntacyo uri mu gihe utakimbwira ukiri abantu bose bacaho bahace ushaka kwinjira mu nzu yanjye ushaka kwinjira mu nzu yanjye nyine iwawe iwanjye nyine si iwawe Urafuze ushatse kuvuga ngo ngende. Genda neze. Eh, sho wakivugira utakivuga ibyo nago binde. Urakimbira nacyo mbira ni ngende. Ngenda ku. Urakimbira nacyo mbira. Wininza, wininza. Watse ku munzu nayo ndivugo. Yaso ya nyoko cyangwa yanjye. Nta ndivugo. Niba udashaka kumereza karibu munzu. Umva icyambere. Eh. Yagutangiye kunera ubwo barega munzu nishyura yanjye. Eh. Urayishyura. Nakoze misadis. None sa abantu umuntu ahereza karibu umuntu umuntu. Nakubwiye ngo ntago uri burenge hano. Okay. Nago ndi burenga. Never. Niko ushatse kuvuga. Nakubwiye si burenga. Okay. Niba ntari burenga. Sawa. Ngiye kukubwira ikinzanye hanyuma. Cye kikuzanye ndakizi n'amaguru shanu ushaka wigendera cyakuzanye samagura rimodoka nabonye parika. Wagiye ukamba imbere. Okay. Sheri. Na kubwiye ni wongeye kuri Sheri ndatwite. Areke mani rare ura ndatwite. Ibintu nyine twakoze byatanze. Inde nande babikoze inde nande. Eh? Areka kokoka kaga karagwira. Ngo ugize iki? Ndatwite. Nyeshi. Kandi umwana wawe. Umwana wande? Wawe. Irebe di. Eh, ariko umva reka nkubwire. Niba wana bitekerezaga ibintu byo kunyihakana. Bishyire ku ruhande. Urumva neza? Gibintu byo cyo kunyihakana ndakwihakana nge namenyanye nawe okay uraje ngurahinze ngo harangwa ari umuhungu mwiza ngo yitwa Maxe ngo ngiye kumugereka inda ngo nazi nyirayo imihanda yose ndaza nikubita ku gipangu muri sa ndo akubwiye ko mba ko ntayobera ndo akubwiye ko mba hano subundi ko ntayobera genziranye nawe simba nakutambajije ngo ndinde Nabi sinatunguwe yaba muzi mbanagwaye karibu toka daimoni toka ngo mbaze ngo ndinde na son ngo areke ma ndaguteye indayi ndagutwite yu ndatwite ibyo tumva ni utwite iki nwita umwana wawe umwana wanjye umwana asa kubimenya ye umwana wande wawe nge mba wanje nawe eh irebe di iyo ndi mubise Je n'agari byo mvuze ko je nago je nerinda ariko eh
Uri kiremba se cyangwa uri inkoni? Ubyo utatera inda. Natabacyo uhasanga ndi nacyo. Uri cyo se kubasha. No ndicyo. Ndicyo. Ndicyo none nakwereka ni mapuro kwa muganga. Nazi kwereka none ngiye ibyo mwigize none tukariba nge nawe. Nakwereka imapuro zo kwa ngoraje. Ariko ma. Ikarage gake shekarage gake. Reka ngire. Ibi bintu ndimo kukubwira ubyumve ubifate nk'ibintu byanyabye ibyo bintu byari biri kuvuga njye njya twita inda doka diamond wowe ibi biri gucabigaye gukirana ndarenga uwo muryango ninjira mora ndaba nabyibagiwe ibyo kandi byumve nk'ukuri ibintu mu magambo ukabishyira mu bikorwa Max anya asunga izina rya yenda ariko kungira umugore ankabyara umwana wawe ariko none atore none karabaye ngo ngomba kukubyara ngomba kukugira iki umugore eh house billah Ndakomeza kugira papa niwe wane inda. Mane uhasanga niwe yaguteye. Neza akerwa mawe yagaterwa. Neza ni nubundi ngegerawe. Utanuka. Oh utanuka witwaje ngo ratwite iyo ndado nayikuramo akya mungu. Nayikurisha. Toka diamond. Naso. Akubwiye ntunsamba nyiriza ubwonko nabyutse mfite gahunda yo kwisurirwa. Ufite gahunda yo gusura. Fite sheri ugiye kunsura. Ushaka aho guve hano atarahagira. Kuko aramutse hageze. Ambasaderi wa Satani kuzima. Do arakwicina ilahi. Wavu watashye mu gihe. Hey! Ariko mana ni wabanyebye tukagira ngo ni umwana w'igitamba mvuga bapfa gukubitwa biboneye. Ah ah. Unange sheri uri hari amwizera. Sheri wawe. Ishara kwishasha. Agusanga hase ubwo bugambo uri kwivugisha. Nta muntu ugipfa kumangara bwo. Nta muntu ugipfa. None urumva ari nge waguhangaye ngaguterera inda. Utamangara. Ora setsa ko inde nande nje nawe ase nje nawe turazire ntago tuziranye nje naho nkuze ariko abasore b'iyiminsi abasore b'iyiminsi muteye mute eh ibyanyu ni ugukora akazi mwarangiza ngo nta kintu mwigeze mukora toka toka ariko kunkira umuntu kandi yamujya gutera umuntu sheri nzagutwara sheri utwara iki ariko ninde wakizirika igisasa kibona ninde ubwo ndi gisasa uri cyo nyine ndi gisasa nago bona ubuzima ukuntu bubaye ariko njya kuneta kucyo utabonye ko ndi gisasa are wamaze eh nje nakubwiye ngo nimba ufite gahunda watashye nje nahanjya he ujiwa nje nahanjya he ujiwa nje hano ni wanyu Gwiki? Ni wa. Ndi ku mutipe wa Nenda bro. Ko ari uwo muti eh ubishyira mu mutwe wa. Kombizi ko ana ninjye uha banje nyine uwo mutipe wa gutenda ninde. Wowe. Bisubiremo numve. Wowe wa Nenda. Ari ko si nta gahunda afite. Naguteye. Naguteye. Igisubizo ngiye kuguha uri kumbeshyira ngo usubiraye. Si cyo shakaga kumva. Igisubizo ngo uri gifama twese. Ndakubwiye ngo nje nago nziranye. Nawe nubundi genda bibona nageze umunsi mubi basi mbabarira sinongera no kuvugana nawe kuko nawe ndi kwitera umwako Okay Bye kan Yewe ngiye kukorohera umva uzabwire ngenda korohenda giye Ariko Max Bye Ibi bintu nkoreye Nutabyicuza Nutabyicuza Waje kunsambanyiriza ubwo nkwa mukobwa Warika koko wampaye amahoro What Kini kadi Oh my god! Ngwa! Njewe! Mana we Betty agiye muri Amerika. Yebo we mana naherekera ndi gusaba mare yanjye. Yebo we! Kansame neza. Mana we. Anyway. Tatreshe. Mana we. Oya bo itunze. Muri Amerika. Ya, baba yanjye we. Ngwa. Zana ndebe. Kino ubwira ariko nawe wikabgano ariko Ubitunze ariko nawe wibgano Tugiye kujya muri Amerika se shiri Eh Igo Ba misema mana Nani narayikubwirega ngo tuzaba muri Amerika wacu ariko koko kimara duku Mana we nago ndi kubyumva Umva se urabizi umva nyine Umva we nago ndi kubyumva nago ndi kubyumva nago ndi kubyumva suko nje Nani narayikubwiye yese Ye baba we narahereye kera Nani narayikubwiye ngo none se shiri kambwire Nakuntu twatera igikumwe kugira ngo uzagere mbere tujye tujyana. Hakunyegera nawe nk'umukunzi nawe. Mana we, mfana ngo ndi kubyumva. Nyine wabyumva ute se nanye? Urakoze mana. Nanye uri ibintu bakubwira kana kubeshya. Imana yanjye ariko kandi nta birose dis. Ayiwe, urakoze mana we, urakoze mana. Ngiye kujyana muri Amerika. Tute tumenyana n'abanyamerika. Mana we, umva ngiye kujya muri Amerika. Ariko Betty. Indege ze ni yaryaje. Umva, reba.
umva ndagiye umbikira ikimereza Siri nawe ariko nawe reka nyikubikire ko ninjye mugabo n'uwa none se Sheri umva se bawitonze banze nawe ishyira gati mahamba ndegawe nyine byo bireke tuzajya muri Amerika nize ko ubundi ari isezerano ryacu ntabwo wari ubizi ko nawe kubyaga ngo najyaga najyaga njya mu butayu nkabibona none turagi ye baba we nigeze no kubirota yego se nigeze kurakora nagimirane tukabyarira muri Amerika akametisi ya baba we bega mbega kujya none se wareka akazaba n'iyo ugenda mbere ukansangayo sibyo nzagenda nambaye iki Hoya turabishaka. Zambara imyenda isa. Ayiwe. Imyenda isa Sheri ariko nawe wikishima cyane. Nese ubundi gutinjye mu rugo Sheri? Injira nta kibazo. Umva nyine ako nawe. None se Sheri. Tubanje dutera igikumwe kugira ngo tuzabone ukuntu tujya tugendera cyane ariko wowe nukagira ubwo. Ahubwo zania iyo message nkwiri ko tubigenze. Umva Sheri. Manawe. Igikumwe turagiterera he? Nini nabyo byo kugubwa ngo mbwira ahubwo ahubwo kagashati nari narabitse mbonye igintu cyo gakoresha ariko mana nisemenya ko umva gusenga kwabera turagiye nyine nabyo njenjana nawe ese sherije kunyihinduka ujana wowe nande ese sherise nyinduka kakanya koko eh mbaye sheri kuko mbonye green card ngiye kujya muri Amerika eh oya ntagaruka nega nuko vakira Kuva kera ngiye nawe kuva kera njye waranzi nago ambiye kutanzi ariko nawe nimba nakubeshyaga nuko tufata ibintu ngo bikomeze nakubeshyaga bura ariko muri bamukunda ufite koko muri bamukunda ufite ngiye nimba nakubwira njye nahantu njyana nawe ubwo kanje kwita ariko ndisi ariko acha Sheri ariko ubwo wagenda wenyine Nje none ndagenda nje nkana wanjura musika umwana wawe wofite amayi nka data sawaze namwa ukuramo da ukura ninyi washizemo se washizemo ariko yambwe kuri kiremba ahubwo kanze ngende mana we kanje kwita uya nago wajya mu ndege ujyanye umwana wawe eke namwe mfite ubyitondere nanaho nkuza ahubwo ubwo surinde mana ehe ngo nago nkuse Mbonanye ndareba kuri bwambo. Umva ndagiye kandi njereka ngubwire. Reka kumbuza hinduye. Njera kubwiye nshaka kutsigira umwana wawe. Nimanza ko tujyana. Umwana wawe nje nawe. Nakubwiye ngo uragenda wenyine. Reka ngenda nje nyine n'ubundi nago ndi bujyane nawe. Nyine urasiga umwana wawe. Gutufata kwijyanishwa ngo muri Amerika ari kujyana umwana wawe. Byose ni. Wawe ngenda umwana wawe. Ugutwite. Unwite. Wari umaze kunyita umwana wawe. Uje nyiteresha iseseme ngo ndagutwitiye. Burya nayikubwira byemera. Nakubwiye ngo ndagutwitiye umbwira ko ngutwitiye. Indege yaje ndabyemera da. Wambwiye ko utatwita umwana wawe. Rero umwana asanze se. Eh? Asanze se muri Amerika. Ndagiye. Mana yanje. Ndagiye muri Amerika. Ngo nanjye nuvanga utamusize turaribana. What? Sheri ngo kwamamaza green card swanje nje se nago ngiye muri Amerika mana we uya nagara ukwamamaza nje nago mbishaka we ibintu byo kwamamaza ariko ejo mfite tike muri Amerika Oui, je vous dis que muri Amerika. Umwana asanze nze muri Amerika. Eh. Ni ndo kwa mama nange nago bishaka rwose. Ubwo akongera kunera iseseme. Eh, ngiye ubwo nyine. Ega nari narabikubwiye ko namugisha. Na reka. Ko ngunda vukanye umuvuma. Mubi, siri wasajya ariko na wewe. Asol. Mana yanjye ngoko shari basi reka mubwire. Shaga shirira amenyo kuko se warototoka. Shari we. Uzansuriza aho muri Amerika. Sibyo? Bye Sheri uzansuriza aho muri Amerika. Nanjye mu Rwanda meze neza. Koko mana usa ku